Yego, ndi kukubwira ko umukobwa wanjye ari umukobwa 100, inka 100 murazizana, mushireho n'imodokari. Ziciye amahembe cyangwa zifite amahembe? Zimwe z'inyambo, zimwe z'inyambo. Umukobwa wanjye ni inyambo, yanyweye amata, ndayamusiga, ndamurihira amashuri. Ariko se oya, ariko nawe utaza kuzanira, kurikirana ibyakuzanye, kurikirana ibyakuzanye, ndekere umukobwa. Ni ihoho, ni ihogozi. Ahubwo izo nka urazimpa n'imodokari ya miliyoni 10 nizo. Ndaza mvimvira amarega, nararushye. 10 nizo? Nizo. Ahubwo muvuge niba zihari. Ariko uyu afite urudigi runini. Nyine urumva, ndayi n'ibisanzwe n'imodoka yitwaye. Nawe yarayanyweye amata. Yesu, ubu ngubu wasanga ari imitubu, ibiyoka biburya bitekeye ahangaha. Uyu. Ubundi umuntu ni nkanjye, urumva? Ufite agasazi nk'ako muramuze. Wowe mu mwanya uzajyaho, mu mwanya wishimye wita kuganga, barakubwira urugero ugera imbere iriya, urumva? Ariko ubundi umuntu uri seyizi, urumva?